Kagwa. Mwari uyu mugabo. Yewe. Yego. Cyo nza nkubwire. Ngakurampaye. Nibiki? Hashobora kuba wajyaga bavuga ngo warakize, nkabigira ngo ni ibintu by'imikino. Nkira cyane sha rwose. Umuntu umara ibyumweru 3 ntarakubona mu gasantere. 3, nkajya kunywa icupa rimwe, nkajya kabiri mu rugo, nkajya kwa Kazungu gatatu, ntarakubona mu kabari. Ko amafaranga twari dufite ko yazi ibyatubayeho. Ubu nari mu kabari nzana iki? Iyo ugeze kutampamagara. Njyewe se ko naguhamagara? Ubu se ubu ngubu nta nubwo nje kukwirebera, byibuze ntabwo nkubusa. Tujye tuvugisha ukuri. Ntabwo njye ikintu nzarya naguhayeho cyangwa ikintu nzamira kikajya mu nda yanjye nawe utakiriyeho. Reka nkubwire ko uri inshuti yanjye, ndabibona. Ariko mujomba. Noneho Gasupari we rero, uzi uko duherukana cyagiye turi Burundi. Tugaherukana dupanga imishinga. Ukoze hasi unyibitse, uramfashe unshyize mu kimina ntazi ngo kimeze ute. Ariko uzi ko burya man, uzi ko ubusaza ari ugusahura? Ni gute umuntu nkawe tujya mu kimina tugashoramo amafaranga, umushinga umara ukwezi tutazi nimba ayo matungo tworoye nimba ariwo, nimba arya cyangwa utanahari, nabyo tubimenye? Ubu wambwira ngo wowe nawe ubwo uri umuntu tutagiye kubeshya? Ego wenda niba nanjye ndi umwana. Umwana warongoye ubu ni umwana. Gusa tunganya imyaka. Umwana arongora undi. Ni nyereka tubyemere Nyine basi. Imyaka ntabwo tuyinganya. Ariko ibitekerezo ntabwo ndusha ibitekerezo buri. None amatungo uko abayeho urabizi? Ntabyo nzi pe. None urabizi ko ahari? Ariko umugore wanjye arambwira ngo ajye ajyayo. Ikibazo cyanyu, ubu nawe uracyajya mu ngo by'abagore. Umugore nimba aturutse hariya akumva amagambo, amabwire umugore, abagore. Umugore wanjye se shahu, dore ni wa wundi bamenaho amazi N'ibitenge. Akiteme ni uko. Kwanza ubu Uramubaza ngo bimeze neza, ngo yego. Birahindutse. Biragenda, ngo yego. Birahindutse guhera ubu ngubu. Njye ntabwo nakomeza gushora amafaranga ahantu ntajya mbona ngiye amatungo yanjye. Nta kuntu wambwiye ngo business iri kugenda ahantu ushora amafaranga ntayabona. Wowe se wirukayo? Nirukayo se? Ahubwo njyewe nari ko maze mu mirukayo nari nanajyayo, ko ari wowe wanjyanye mu bimina ntazi. Ahubwo wowe wagiye ko niwe wari wajya kureba nimba ayo matungo ahari. Ariko reka nkubwire, uzi ko bariya bagabo Tugende. banaturushije ubwenge? Uzi ko nta n'umwe uretse Urasubira mu nzu ngiye gukinga, nta gukinga. Njye kaho turaga, mbabarira, mbabarira, tudasanga ibintu byacu byaradogereye. Njyewe rwose tugende. Ariko mucyo, ubu ko kwambwiza ukuri ko izi nkoko ari za miliyoni 2? Ariko wajya ugabanya amatiku, wajya ugabanya amatiku, wajya unatuza, wajya utuza. Urukumva mugenzi wawe hari ikintu yavuze. Kuba navuze se ujya mu rukundo cyo kuvuga? Izi nkoko uri murazigaburira? Izi zirarya? Zitarya se wowe ubona ari yapfuye, ari iyo ubonyemo yapfuye? Mujomba, reka nkubwire, tujye twubahana. Uyu mushinga twese waratuvunnye, aya ni amafaranga yacu muba mukiniramo, kandi ibi ikigeretseho. Wamubwiye, ariko koko wamubwiye. Ndamubwira iki se? Ntabwo amafaranga yawe. Uzi kuyakinisha bimeze gute? Izi nkoko ni nkeya. Izi nkoko Mucyo, izi nkoko ni za miliyoni 2. Zibare, zibare turebe. Imwe, ebyiri, eshatu, esheshatu, zirindwi, umunani, inkoko 30. Inkoko mirongo none se izi nkoko muzi aho zavuye? Muzi izi nkoko ahantu zavuye? Zavuye. Idolari rigeze ku mafaranga angahe? Mwaziguze amadolari? Twaziguze mu madolari. Ayo madolari ya hehe, ya hehe? Amadolari ni aya hehe? Reka mujo, reka nkubwire, izi nkoko ntabwo kanana zifite amano hepfo, ntazifite. Kwa Sibomana ntabwo zihari. Ngewe nakubwiza ukuri, mutangire ahantu izo miliyoni 2 zagiye, wowe na rwa rutindi gasa n'uruto rwagira ngaha turaripfa. Ariko nyamara mujye munumva abantu, mwajye mwumva. Ariko kubitanya n'ivumbi ndayimena, uri kunyumva? Ndayimena. Ariko nyamara mujye mwumva, ubuyobozi burahari mu Rwanda burakora. Ubuyobozi se? Ubuyobozi burakora, ushobora bushyigikira riba. None reka duhamagare ubuyobozi noneho bukore. Ariko ariko mwagiye bukore. Mwagiye mutuza mukumva umuntu akabasobanurira ahantu ibintu biba Reka byaciye. Byarengeye. Mukajya mureka kuzamura Byarengeye. kanyumbi, tumajye mubireka. Byarengeye. Nta nkwavu Reka dufite. twumve. Ni inkoko gusa dufite. Reka twumve. Inkwavu. Nta nkwavu dufite. Tubwire. Aya mazu kuyubakisha se? Tujye no mu nkwavu se? Eh? Tujye kubara n'inkwavu. Buretse gato. Nyine mubanze Gakondo, mutuze, gakondo. gakondo. Buretse. Mubanze mujye Ngaho mwumva tubwire. umuntu, mujye Eh. mwumva umuntu. Twumve ngaho. Naguze inkoko. Wande wowe wenyine. Twaguze inkoko amafaranga. Nonse ko muvuga nk'aho ari mwe mwashizemo amafaranga gusa? Njye nta mafaranga. None se amafaranga tuwashyizeho miliyoni 2? None reka, okay, uyu mushinga twashyizemo miliyoni 2, reka tugabane, buri muntu wese bamuhe imigabane yiwe. Ufate yawe, nanjye mfate yanjye, n'ingo afate yiwe. Ibyo ngibyo, aya, ibyo ngibyo muri kwihuta. Murategereza ibintu bikabanza bikabyara Mujo, inyungu. reka nkubwire. Bikabyara inyungu y'ibyo twaguze. Twabyora imisega utabona duhagaze ahangaha tutarakureba tugira ngo Nyamara ubuyobozi burakora, ubuyobozi burakora. Ese ubundi mugenzi wawe ari he? Nkajya kurya ikigori, ariko Ubundi mugenzi wawe mwagiye kugura izi nkoko muri kumwe ari he? Ari hehe mugenzi we? None se Cyagise. Gasupari si twakoranye, ari mu nkwavu. Ari mu nkwavu. Eh. Ntibivuze ngo amafaranga yayariye afatanyije na cya gisuma ngo ni Gasupari. Muhamagare. Uretse araramuka avuze ibihabanye n'ibyawe, ndahita mbica. Aho Gasupari uri? Gasupari we! Fara wagitira gasani. Kebuka sha! Umushinga wacu murawureba, murawumaze wowe. Vaya nza nkwereka. Dore izi nkoko kubundi mujya munazura. Gasupari noneho twazikuye ngo zavuye mu Bufaransa, ni Gasupari wazitumije. Gasupari, cyangwa ko zavuye mu Bufaransa, ndi kubibasobanurira, ntabwo bashaka kubyumva. Niyehe niko. Niko Gasupari, niko Gasupari. Gasupari, Izi nkoko, izi izi nkoko. Basobanurira. Inkoko zavuye mu Bufaransa. Mu Bufaransa. Mu Bufaransa. Mu mujyi witwa ngo iki? Gasupari hano hepfo ntabwo. Ariko si mama inkoko nk'izi ngizi ko muhinda nawe. Mu mujyi witwa ngo iki? Umuriro ngo bazi. Uretse gato. Ndagukubita nakujoja wowe urimo urakina nanjye. Hano kwigeje ni cyo kibazo. Ntabwo turi mu Ibi bintu bigenda gake gako, bigenda gake. Ariko nibyo twari twabipanze, wajye Amafaranga twazana ubuyobozi. Nicyo kibazo cyavutseho. Ngaho bari kuvuga ngo izi nkoko Za miliyoni 2. Ni iz'100,000. Ni iz'100,000, ni iz'100,000. Miliyoni 100,000. Miliyoni inkwavu 1 million, 1 million izi nkoko miliyoni zaguzwe miliyoni yose. Bihinduye isura, muhita mumeriza imigabane yanjye. Mbese gako ntabwo uruca amahane gako. Ngaho zamuka, zamuka. Tega amatwi, uretse gatoya. Gakondo, mubwire Tega amatwi. Uje miliyoni uretse gato. Ariko nk'ubu mwagenje. Inkoko ni inzungu, inkoko ifite amaso meza, inkoko ifite amaguru meza, inkoko iraguruka. Iki gisaza bitaruka bwana, gusaza no gusahurwa. Nuwaza amajyana muri bino bibanda. Wanjye batwe. Uba kigoryo. Kandi gako mwaje gusobanura, ntabwo mwaje kubona. Naguhamagara. Ni miliyoni, ni inkoko iri he mu gifaransa gutaza yibwe mu cyongereza? Iri miliyoni iri he? Miliyoni iri mu nkwavu. Iri miliyoni mu nkwavu. Miliyoni iri mu nkwavu. Tugende, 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 tugende. Iri miliyoni. Nakoroheye gakondo, nkubwira hari miliyoni ku nkoko. Yego. Indi miliyoni, miliyoni, reba neza. Mucyaza miliyoni, urukwavu, urukwavu, dore miliyoni, babwire We, n'ubugofero bubi bw'abatekamutwe. Miliyoni mwashyizeho n'iki kigo. Umva rero, si wumva sha, bihinduye isura n'akagazi kambara ubugofero bw'abatekamutwe. We mujomba. Kandi gako urongeye kuzamura. Gakondo ni we muntu wa mbere mu buzima bwanjye wowe, uretse gato. Kandi gako ni we muntu wa mbere utujya mu buzima ujya ariko babwire iyi ntabwo ari miliyoni. Babwire, mubwire urukwavu ibyo rukora rwose. Urukwavu, uru rukwavu rungana. Umva basha, mumpereze amafaranga yanjye. Warubonye? None mumpereze umugabane yanjye. Muduhe amafaranga yanjye. Maze nkamubaza, murinde muvuga umugabane. Gasipa. Aba bataguranga. Gasupa, Gasupa. Icyo nanga. Pardon, pardon. Wenda katubanze twumva aba bavandimwe, tubumve ikibazo bafite. Ntacyumvise inkoko, urabona ko inkoko twazanye inkoko nyinshi ariko zaragabanutse, ahubwo ikibazo ntabwo tuzi aho ziri gukora iki, ziri kujya. Noneho inkwavu zari inkwavu 30, hasigayemo urukwavu rumwe. Rumwe. Nima umva, uyu mushinga nima mu Imana harimo ziriya nkoko n'izi nkwavu uhagaze inote y'ibyitanga. Ibyitanga. 1,850,000. Ari he? Ari he? Ariko kabwana, buretse gato. Aho mushatse. Oya, hamagara uyu. Aho mushatse kuvuga nabi. Aho mushatse kuvuga nabi. Hamagara ubuyobozi. Mubaze, buretse gato. Hamagara ubuyobozi. Mubaze. Gaspar, nta Ariko bisobanuro. Baza mujomba, mujomba kari umuntu wavugisha ukuri, watubwiye uko Yego. bimeze. Kamanze mbabwize ukuri kabwana, rero namwe nimukajye mufobya. Ibintu pe. Kubaka inzu yubakwa ngahe? Mwambwire, hari ibati rigura amafaranga, amabati ajya Iki kuri kiraro kiraro. cyose cy'inkwavu agura ngahe? None se iki kiraro kiguze miliyoni 1? Hoya, tubaze, ntabwo njye kuvuga. Mwatubwiye ko hari miliyoni. Umva basha. Hari miliyoni. Wivunika, muduhereze imigabane yacu. Hamagara umugore wawe numubwire suzi gaburira. Tukiri aho. Ahubwo baratubwira aho Kabwana. zagiye. Baratubwira Iriya aho nzu zagiye. Kubaka iriya nzu. Baratubwira aho zagiye ahubwo. Reka Si abagore babo. Si abagore banyu bazigaburira? Abagore bandi? Abagore bandi. Twe bose barazigaburira. Ahubwo baratubwira. Mwanya kuri uyu muntu. Akira, dore imisange yikubita. Mwanya kuri uyu muntu. Kandi gakuzo hamaze kuhitamo. Amahane, mwaretse amahane. Kaneza we, Kaneza. Wahamagaye uwo mujomba. Kaneza. Tebuka hano mugiye. Uzane n'abakanyambo mwese muze hano. Ntukajya ku mugore wanjye. Iki? Chérie, hano hari ikibazo. Hano hari abagabo twaberetse. Noneho nimutubwire. Aba bagabo ikibazo bafite. Kumpamagara bigenze? Munyereke amafaranga abantu yagiye zino nkwavu na ziriya nkoko. Izi nkwavu si nkwavu ziriya nkoko. Ariko igihe mwahereye mutongana, murimo murapfa inkwavu, umugabo wa iziri bakureke. Ngo Bagira uvuga umugabo wanjye mu Oya, ibyo kwanga umugabo wawe. Ariko buretse gakondo kari gako nuvuze amahane gako tugize Imana baraje gatoya nimwisakuza. Niko mwabagore ko muzi ko iyi koperative tuyifatanyije, urumva mwatubwije ukuri koko nimwe muze kugaburiza inkoko n'izi nkwavu. Hano harimo urukwavu rumwe, hari harimo inkoko 30. Ariko si mwatubwije kabwa. Ariko njyewe rero wowe iki, wowe iki? Ariko numva umugore ugira ko babajije abagore, mwebwe abagabo murasa. Nawe ukiri umunwa, nawe uragira nzira babareka nawe ngusubize, dore ko wagira ngo sinzi icyo upfa n'umugabo wanjye umwibeshye ukamutunga. Ariko barapfa, barapfa iki? Babajije abagore, mureke ngira icyo mvuga. Uyu wowe ni wowe. Ujya umenya ibyo mu rugo rwawe, undekere umugabo. None wowe uretse uriya mukozi turafatanyije. Hano uri kumenya ibyanyu. Turafatanyije kandi barabajije. None kuki ari wowe? Warindira nkasubiza ko ako kazi naho yagiye. Akundi wazanye akundi mugore uramuyobewe, ntabwo ari wa wundi wibye igitenge cya mashari. Uri kubumba ahantu amahame turi kuvuga ibya koperative, inkoko zacu zirenze inkoko n'inkwavu. Amatiku y'abagore babo ko nabatane n'abagabo. Reka njye mbanze mbasobanurire. Reka nambaye, reka ngira umunwa, reka ngira umunwa ku mugabo ndagutsinda. Mureka asobanure. Mvura kuko ntacyo uri kuvuga. Mvure kubera ko vuga nyine ibintu bikemuke cyangwa twihorere usobanure. Ariko ngaka nako kandi twari kumwe, ariko karaka bakagendera mu ntuza mu kigali biri aho wagiye umubiri kumwe nawe tubona abagore bajya kugurisha inkoko n'inkwavu, bakatubwira ngo babiganiriyeho abagabo bacu bose. Baratubwiye ngo mwese murabizi, wowe n'uyu, wowe Kanyambo, we Kanyambo. Baratubonye. Ntabwo ari kumwe nawe. Reka ndakwihaka. Umugore wawe ari kumwe aba afite ikihe kibazo? Zana ikimenyetso. Uyu aba afite ikihe bari mu kibazo? kuturya imitungo. Warashatse ntabwo ubu narashatse umugore. Ibintu bigeze gukemurwa n'ubuyobozi, n'ubuyobozi nta bindi bituvuga. Gako ubu noneho ijambo ndari guhaye. Ubuyobozi nibwo buri budukize, kuko aha ngaha ujya gukubita buri muntu wese wavumye kiriya cyayi wakinyweza. Kabwana, ndakubwira, umugore wawe nubona ajya kwigira gutya, si uri kumva ngo umugore wawe ni umwana mwiza, bose bazi ukuri, barafatanyije. Ese uri kudedemanga wabaye wetse kudedemanga wabaye? Akagore k'amagambo. Nakaburetse mbivuge, muramwizeye abagabo banyu mwebwe bari kuvugira uyu mugore. Ntabwo namwambaye ibyo bitenge data wowe. Data wowe uri muzima twakumvise. Ari muzima, ari tugende ibyo bimenyetso ndabizananye kabinageza kwa.